tumaze gupfusha abana benshi igihe gishize ari kirekire. Niba mu by'ukuri Museveni abona ari cyo gihe ko tugomba kunamurwaho icumu no kugira imfungwa za politiki uko yabitubwiye akavuga ko enough it's enough, kandi abona ko ikibazo ari ikibazo cyarangira mu buryo bworoshye niba bikore bive mu nzira. Ariko impamvu atabikora, impamvu nanabona ko ibi ngibi bidashoboka, ntekereza ko njyewe nta nubwo najya kure yo kuvuga ko impamvu mbona bigenda uku, urimo kunyumva, bareka kuzana abantu, ntabwo mvuze ko bari hari badafite capacity. Ibi ngibi niko kuvuga ati ubundi se Rora turamurekura kubera iki, kuki Rora yarekurwa kubera iki kandi ibi ngibi bitazamara kabiri. Ariko niba ari ikibone bari ari bwo gushaka igisubizo kirambye, Rora arakora iki mu gihome? Hello, so reka tubitega amaso turebe. Kandi ibi ngibi uri kuvuga no se kaze kubwira no for your information, mu kwezi kwa karindwi urabona ibi ngibi ndi kunyura hejuru Clement, nibi ngibi birabya barabana wambwiye byose nzarambika hasi, byose nzarambika hasi hano. Tegereje ko Kabila avuga gusa, tegereje ko ubwo buyobozi bushya bikimara kujyaho, and that person is not in hano space, nibwo muzabona akamaro ka space. Nzahamagaza ibinyamakuru, nzahamagaza itangazamakuru, ndambika ibintu byose hanze, ibintu byose mbishyire hanze, nshyireho one by one, nshyireho ijambo rimwe ku rindi, then the world they know the truth and we know where we are heading. Abantu bazicara mu bintu bazi, ntabwo tukiri bato, ntitukiri abana. So ibi ngibi rero kubivuga, ntekereza ko we have to do this advocacy, mwabyanga mwabyemera. Ibi ngibi kubikora ntabwo ari uku, ariko ni mu rwego rumwe cyangwa urundi kugira ngo ibi bintu bihabwe umurongo cyangwa bigaragare neza. But we are not that stupid, ntabwo turi abana bato, we pretend kuba bangaba turi bo, ariko ntabwo turi injiji, dukurikira amakuru, tuzi byinshi. So ibyo ngibyo rero my brother, aho nzakira ariko se mutekereza ko nahubutse kubabwira ko mu ntegereza iminsi 100 murebe ngo asigaye iminsi ngahe. Naraje hano ndababwira ko Kabila agiye kuza, abantu hano baranseka baravuga ngo uri umusazi. Ndavuga Kabila agiye kuvuga, hashize iminsi ataraza aravuga. Siko byari bimeze, sinakoze tweet muri account yanjye yabaye suspended. So ibi ngibi tuvuga, we know everything, ariko we gonna speak about this kubera amaraso ameneka y'abavandimwe bacu. Zabikora. Ese Clement akankubaze, how can you tell me ko the person wagarutse muri iryo shyamba kubera uwo muntu runaka amasaha wambwira ko he's the one, I know everything. Ariko reka nkubwire Clement, mbere yuko habaho Gitera ugomba kumanza kumenya icyabimuteye. Ntukarebe Gitera ahubwo ushaka icyabiteye Gitera kuba Gitera. Turi kumwe? Nafashe umwanya wo gucukumbura, nshaka menya Gitera, ariko ngira amatsiko no kumenya icyateye Gitera ibi bimutera. And I know and I have the answer, but on the right time, if we still being used nk'imbwa zifite ikintu kiri mu josi, I will break everything out. I will break everything out, and with the evidence byose bishyira hano hanze, buri muntu noneho afate urugendo rwe agenda uko ashaka. So ibi ngibi ntabwo ntekereza ko ari ikintu kibi, nta nibwo nganiriye ngenereye inabi, but I will do. Naho iby'uru rugamba n'uyu Kabila wanyu, Kabila nazi, Kabila agiye kubayobora, ariko ndasaba ntibizabe ntazatuyobore nkuko se yatuyoboye ngo ageze Makenga Kinshasa amukorera ibyo Kabila pere yakoreye Masasu. Tubyifuza uko. Ariko uzi umuntu kukwambura ubwenge akakureke, reka ze nkubwire ariko jambo ya muto, ariko reka mbabazi, ni gute ushobora gufata nani Nkunda w'umusirikare akaba n'umunyapolitiki
ukamuzirika warangiza ukazana umusirikare gusa utari umunyapolitiki. Go ahead. Mobilisation zirirwa zikorwa ngo abantu bajoyininge, ni gute mujye kumubiriza abantu ngo bajoyininge muri gusiga abandi bazanye icyo kintu kandi bafite n'ububasha bwo Jesus Christ. Noneho hari uzarakubwira ngo se ngo mubwire n'iki ko nkunda afite ububasha bwo kugenda. Nta nkunda muri iyi koze nta cyabaye. Ntabwo koze ishobora kubaho nta bantu bayishyigikiye. Niba abayishyigikiye bashobora gufata nkunda bakamushyira mu gihome barangiza mudufata muti urugendo rwiza mu Kinshasa. Clement, fungura mic yawe narangije. Irafunguye. Hari igihe noneho niba ari uko numiwe mfite amatsiko ariko nakwahandike tubanza kuvugana ndi kukubaza. Numva ntacyo muri buvuge uko numva ibintu byose ubizi. Bro, hari ikintu jewe reka nze nkubwire, ibi bintu biratangaje. So koze yatejwe cyamunara bayitanzemo gift, byagenze biti? Nk'ubu ngubu niba ari ikintu cyari kintera amatsiko, Clement ngiye kugusaba ikintu kimwe, niba wakinkorera ukinyemerere no bishaka amakuru. Wambabariye ukanshakira impapuro z'ibiganiro bishya Doha. Ibyo bintu wabibonera? Umva ibyo bintu nabikora. Ibintu nje mfite amatsiko yo kureba ibiri mu nyandiko, ibyo biri mu nyandiko mu biganiro biganirwa Doha. Nta muntu wabubizi. Doha M23 ni ibanga ariko ntabwo byakabaye bibibanga. Kana icyo kibazo nababajije jewe hano. Ndi kukubaza byakabaye bibibanga ibyo M23 isaba leta, byakabaye bibibanga mu biganiro. Ni ibanga se n'ubwiru? Ntabwo bishoboka, ntibigomba kubibanga. None ko tutabizi ni ibihe mu bitubwire. Noneho ibi ngibi biradufasha kubisesengura. Nuko ibi don't you think ko ari ko bidakoko atari ibanga? Turashaka kubimenya, wabidushakiye. Noneho tuze kureba revendication zacu cyangwa biriya bintu byaharaniye kuva mbere biri ku mwanya wa kangahe, biri ku rupapuro rw'imbere. Dukeneye kubimenya mu biturebere, biraza kudufasha. Bisimwa yakoze press conference ejo bundi, yego, yaravuze ngo nta n'umurongo umwe yavuga mu bintu bari kuganira. None njye uri kumbwira ngo ngiye mbivuge. Ugize ngo iki? Clement. Allo? Ndakumva. Hari ikintu bita compromis cyangwa se compromise ni kuvuga ko no kuva kwizima ukajya hagati y'abantu bari kuganira. Rero position ya Kinshasa yari extreme, yari kuvuga ngo ni terrorist, yari extreme. Nivuga ko ikintu cyose baganira na M23 kugeza ubu bagomba kukigira ubwiru bitari ku nyungu za M23 ahubwo ku nyungu za Kinshasa, kuko Kinshasa irahisha cyane ko uravuga ko ntabwo Kinshasa nshaka kubimenya, ndavuga ku bya M23. M23 yo nta kibazo ifite kuko ishase yanabivuga, kuko yivuga iranabivuga, ariko hari ibyo bavuga. Bitubwire niba ubizi. Oya, M23 yo ikisaba cya mbere nuko Kinshasa yemera ibyo M23 isaba. Ariko etemu uretse gato, uretse sinzi imyaka ufite ari ingahe? Ndashaje nje. Urashaje.
ni ariko iyihe ndi kumwe mishyikirano n'umusaza uzi undi uretse gato sinzi ariko umva hano hari umusaza ukuze reka babwire muzanye nicyo ngiye njyewe nyirimo neza cyane urumva njyewe nyirimo ndi n'amambu urumva kandi n'umukongomani pili urumva icyo Ventura ishaka ni ugucura ziriya mpunzi ziri hariya ku Gikongoro urumva impunzi zose ziriya z'Amasisi zigataha iz'Abanyamulenge zigataha uranyumva neza kongo ikibazo ufite ni impunzi gusa ni impunzi nta kindi turwanira bakareka kutwica bakatureka tukaba abakongomani kimwe n'abandi noneho bakaduha imyaka 10 tuyobora hariya nyuma y'imyaka 10 bakatubwira n'icyo twakora tukavanga ingabo nta kindi tukabona kuvanga ingabo ariko ubundi bataremera byo nta kuvanga ingabo ntabwo tuzabikora nibyo ngibyo dushaka uyu mugabo kari kudukanga genda gato ya mfura yanjye ngwira wiriwe ariko wiriwe wiriwe sawa ugera udusubiriremo niba ntacyo bigutwaye oya rekeraho ga wabyumvise no ntabwo ari ubwiru uyu n'umusaza urangije kubaganiriza uretse gato umusaza uti icyo basaba nuko impunzi zitaha zigataha mu gihugu hanyuma M23 igisirikare cyabo kikayobora aho ngaho imyaka 10 yego ni garanti ni kuvuga ko garanti iyo myaka 10 ngo aho hantu harananiye leta zose none ibingibi turabihuza gute n'ijambo rya Bertrand rivuga ko ni mpaka Kinshasa nta biganiro bajyanye ku mezi Kinshasa numva rero aho hantu ukunda kuvuga cyane ukunda kuvuga cyane ubundi AFC ni alliance hari ibyo M23 yahoze isaba kuva kera ariko muri alliance hajemo n'abandi hajemo n'abakorone nangaje nabo bafite ibyo basaba buri muntu afite ibyo asaba rero compromis ni kuvuga ko bazaganira bagiye hagati bavuga ngo icyo twemeranyijeho ni iki bigomba kugirwa ibanga kuko na Tshisekedi nawe ubu ngubu bari muri negotiation ntabwo ashaka ko mu mukururira bakamutera amabuye Kinshasa muzi ko we yaravuze ngo bari abantu n'ibiki none atangiye kwemera niyo mpamvu babigira ubwiru nta kintu okay komeza Clement komeza abangaba bambere yakasamo ariko nitujya tuganira tujye dukoresha ubwonko kambivuge gutyo buriya hari umuntu wumva ikibazo cya Kongo muri buriya buryo umuntu ucyumva muri buriya buryo afite ikibazo kubera iki ngo niba muvanze ingabo mu gihugu nta musirikare ugomba kuzana izo kondisiyo ngo ngewe ngo nzaba deployed hariya ngo iki gihe ngo nigishira ngo nibwo nzahava icyo se ni igisirikare cya hehe sinzi umuntu ufite ibyo bitekerezo sinzi imyaka ye ariko ashobora kuba afite ikibazo cy'imitekerereze ngo icyo gihe ni nka waba ufite ibihugu bibiri mu gihugu kimwe kuvuga ngo Kivu ngo M23 ngo izaguma Kivu ngo hanyuma ngo abandi bazimenye ngo nayo yimenye ibyo se bizakorerwa mu masezerano basinye impapuro ngo birabaye ntabwo ari uko bikora ngo ikintu gishobora gutandukanya Kivu cyangwa se igice icyo ari cyo cyose kikagitandukanya na Kongo ntabwo ari ibintu binyuze mu mishyikirano n'amasezerano basinye bagashyiraho imikono ni ibintu bigomba kunyura muri referendum ntabwo ari ibintu bikorwa ngo bagiye Qatar oya ntabwo ariho bikorerwa ahubwo buriya nashyigikira uvuga kugera Kinshasa agakoraho ubutegetsi kuko at least we yanagenda agakoraho ubwo butegetsi akaba yanategura amatora acamo Kongo ibice uwo nguwo afite ukuri ariko uzavuga ngo urabona ngo twebwe ngo tuzigumira Kivu ngo iby'ahandi birabareba aho ngaho ntabwo uzi icyo urwanira kuko tekereza muri iyo myaka tuvuge ko bibaye suppose ko bikunze iyo Kivu yiyomoye kuri Kongo mu buryo bw'amasezerano y'ikaramu abaturage batabyumva
ayushuwa ko abaturage bose batuye muri Kivu bemeranya neza na M23 wihari? Ntabwo ari uko bikora. Ugomba no kumenya ese abantu bari hano bashyigikiye bingana iki, ese ibitekerezo byanjye barabyumva, bikaba ari ibintu biri byumvikanyweho kandi mu buryo bukurikije amategeko, ntabwo ari ibintu byo mu kirere. Ni ukuvuga ngo iyo mpamvu mbaye ndi n'uhagarariye M23 ajya mu biganiro, ntabwo nagenda mvuga icyo kintu. Oya, ntabwo nagenda nkivuga kuko Clement, reka nkubwire Clement. Umva nkubwire Clement. Uri kunyumva? vuga nonaha baramutse bavuga ngo turumvikanye na Kinshasa, turumvikanye condition imwe, mu gifaransa bayita sine qua non, ni yungi urimo guhakana. Ni kuvuga ko turumvikana, kuvuga iki? Intambara zirarangiye, impunzi ziratashye, garanti muduhaye ni iyihe ko za Nyatura na za FDL n'ibiki byose zitari bugaruke? Condition ni garanti yuko ahantu tuhagaruye umutekano, turinze abacu, kugiye tutunganyije ibintu mu gihe runaka. Icyo gihe ni igihe intambara irarangiye. Ariko ibyo ngibi barimo kuvuga ni igihe bitakunze nyine. nawe rero funga microphone yawe. Oya, reka nsoze umunota, nta munota nagudebure. Ikibazo uri kuvuga ibintu biri baseless. None se umusirikare wa M23, uretse nkubaza akabazo, umusirikare wa M23 uretse gato, umusirikare wa M23 uzaba muri Kivu yo myaka 15 azabayeho yitwa iki? Umusirikare w'ikihe gihugu? Nyine umbajije ikibazo cyiza, ariko ntabwo uri kumva ibyo ndi kuvuga. Niba ngo negotiation irabaye, intambara irarangiye, impunzi ziratashye, mbese abantu babaye abaturage, birarangiye, ni iyihe garanti igaragaza ko abo bantu batazongera kuraswa? Nuko abantu bakicungira umutekano aho batuye, kandi bikaba birarangiye. Ushaka kuba umwarimu akaba umwarimu, ushaka kuba umuhinzi akaba umuhinzi, birarangiye. Ariko garanti nuko bacunga aho hantu. Icyo kintu nutacyuva uyu munsi uzacyumva ejo. Urakoze nyine nawe. Ariko umwarimu yacunga ahantu ibintu bivuga ntabwo sorry, wenda ndi gukoresha imvugo itari nziza, ariko icyo gisubizo uvuga niho bagisinya n'ejo bakabisinya ibyo bintu bikaba, nta garanti y'amahoro, nta garanti y'amahoro. Icyo gihe hari igihe ibice bituriye Kivu bishobora kuzirevoluta, sibyo? Bikumva ko bari abantu hari privilege bafite abandi badafite, nabo bakaba bateza akavuyo. Ntabwo cyari igisubizo. Ntabwo ari igisubizo. Iyihe privilege? Uravuze ngo bakabareka bakimenya, sikuvuze se? Ntabwo ari ni kuvuga. Reka nkujye nk'urugero uyu munsi ni kuwa kabiri w'icyumweru gishize, narindi Mushaki. Nta muntu n'umwe uvuga Ikinyarwanda wafashe iby'undi muntu. Buri muntu yasubiye mu bye, arimo guhinga ibye, atangiye gushyira hamwe inka nyine izo batariye, cyakoze zose barazimaze. Nubwo ubuzima abantu bashaka, buri muntu mu bintu bye, nta kindi. Ntabwo dukeneye Kongo y'agace kamwe gafite amahoro akandi kadafite amahoro. Dukeneye Kongo, ndavuga twe nk'abaturage, dukeneye Kongo igihugu kigendera ku mategeko. None se aha adafite amahoro, uzahana hadafite amahoro kurusha ahandi, urahazi? Uretse kugira ngo muri Bandundu hari ikibazo, muri Bandundu hari ikibazo. Ahantu hatari amahoro ni hariya hari abantu bavuga Ikinyarwanda. Ibyo bimenye. Reka ndumva ukuntu wumva ibintu, twakora deba ndende, ntabwo yarangira none ahangaha. Ariko ntabwo nashyigikira ibyo bintu uri kuvuga, kubera ko ntabwo ari ibintu bibera ku ikaramu. Ni ibintu bihera mu myumvire bikajya mu bushake bwa politiki. Reka soze igitekerezo cyanjye, baraguha umwanya wawe uvuge, sibyo?
Okay. Noneho icyo narindi kuvuga, nta hantu na hamwe ku isi habayeho imishyikirano y'abantu bari kuganira ngo ibintu bibe ngo ubwiru nka kuriya wabivuze. Wenda ibyo bagiye kumvikana kuri finali dushobora kubibona babitweretse basizeho umukono, ariko buri wese aba afite lisite akabyerekana, ngenda saba ABCD, kugira ngo n'abantu bamukurikira n'abashyigikiye izo mpamvu ze bumva aho ahagaze. Kandi umenye ko iyo umuntu ajyanye babyita kaye de charge, urabizi ko inahinduka uko abantu baganira, urabizi ko irahinduka, ariko impamvu babihisha ntabwo uri kuyumva, ni ku nyungu za Tshisekedi. Tshisekedi ntabwo ashaka ko babimenya. Tshisekedi se inyungu ze zibangamira izacu. None se uzi kubera iki bavayo bakabihindura? Ntabwo Tshisekedi yagiye, uretse gato, ntabwo Tshisekedi yagiye Katari kuganira na M23 kuko abishaka. Turagendana. Wakabimenyese. Yego, rero wangu cyatumye ajyayo, cyatuma atanabangamira inyungu cyangwa se iyo kaye de charge ni kubivuze, ntabwo byayibangamira kubera ko nundi yagiyeyo kugatuza, sibyo? Nicyo cyane atuma avuga ati bijye ku rubanda n'abaturage bumva ibyo dusaba, abakongomani bumva ibyo dusaba, ni ibintu bitagoye kandi nabo bibafitiye inyungu. Erega kubivuga bishobora no guha n'abandi bakongomani kujoininga ibyo bitekerezo, ariko kubihisha umukongomani ati se bari abantu ntibari abantu, ngo ibitekerezo byabo bizagendera ku marangamutima ya Tshisekedi. Ni urugero ntanze, ntabwo bikwiye kugenda gutyo, bikwiye kuba Clement, reka nsoze uvuga ibyawe please. Oya uracyavuga, niwe ukivuga, nyine reka nsoze nese oya wisoza urakomeza. Vuga umva, Tshisekedi yabwiye abakongomani ko abo bantu ari abateroriste, yabwiye abakongomani ko abantu ari abanyarwanda, yabwiye abakongomani ko jamais ntabwo azavugana nabo. Niko yavuze. Ni kuvuga ko uyu munsi ibyo arimo kuganira nabo mu ibanga bimenyekanye, bahita bamutera amabuye. Ni uri kubihisha, ntabwo ari ibyo turi kubihisha. Ariko ATM muravuga ibintu bya kera byarangiye, cyo byararangiye, yarabihinduye, yamaze kwemera ko ari abanyarwanda bose ari abakongomani. Please, sorry ko ari abakongomani, yamaze kubyemera. Uravuga ibintu bya mbere bya kera. uyu ATM ari mu bintu bya conspiracy, kandi ibintu byagiye ku karubanda. Ubu ngubu igikenewe buri umwe ni ukudefanda koze ze n'impamvu ze, hariya ku meza n'abantu bose bakabibona, bikanyura mu mucyo. Erega revandikasiyo za M23 ushobora no gusanga hari abaturage bari Kinshasa bazishyigikiye. Turumvikana, kwemera kuzigira ibanga, abo baturage urababangamiye cyangwa urababuze. Clement, uremera ko Kabila arimo kuganira na AFC Doha, ibyo urabyemera? wowe ndakuretse. Oya ngira nimba ubyemera. Kabila na AFC baratandukanye. Oya ndi kukubwira, uremera ko Tshisekedi ari kuganira na AFC Doha, ibyo urabyemera? Post naho undi muntu mwanya ngenda wayitabye ayo Michael cy'umuntu arangiza poeti komeza Clement. Jewe ibyo narindi kuvuga nari nsorejeho, navugaga nti iyo hajya wavuze ngo ni kaye ni karine niki bayita kaye de charge, ni kaye de charge. Iyo kaye de charge ntabwo igomba kuba ubwiru. Turi kugendana, iyo ikintu kibaye ubwiru hari ibyo uri guhisha, ushaka kunyuraza munsi y'ameza kugira ngo abantu batabibona, kandi ukeneye ko abo bantu babibona kugira ngo bajoining ibintu bumva, ba understanding. Kuba Tshisekedi yaremeye kuganira nabo ntacyo agihisha,
abakongomani barabibonye. Bemba yaragiye Qatar arahishikiza ntacyo, ahubwo bakwiye gushyira ibintu hariya ku meza kavuga uti okay, AFC M23 izanye ibi bintu, irasaba leta ya Kongo ibi nibi, na leta ya Kongo irasaba ibi nibi, abaturage b'abakongomani bakaba bajudging who is right, ninde uri mukuri mu joining, ninde utari mukuri si mu joining. Uri kumva? Ariko iyo byabaye ubwiru, hari abantu uba ufungiranye muri kona ahantu baba batoke katurindira ibizavamo n'urugero, ariko babaye babiziho wenda si byose, ariko bakamenyamo iby'ingenzi, bashobora guhita bajoining iyo cause, bakaba bana pressuringa leta. Kamvugire ngewe M23, bakaba bana pressuringa leta ati aba bantu ibintu basaba bifite ishingiro, bifite n'ireme, ahubwo we nutabisinya turakwikuriraho, kuko abantu bafite ibintu bifatika byumvikana. Ariko iyo wemewe ngo babishyire munsi y'imeza cyangwa munsi y'igitambaro, aho ngaho wakishe. Ikindi soza, ntabwo shyigikiye umuntu uvuga ngo murega ngo twigumire ngo muri Kivu ngo ibindi ngo ntibitureba. Aho ntabwo waba uzi akamaro ka revolution. Nta revolution y'igice ntayibaho, kuko mu gihe iyo Kivu yaba itaritwa igihugu kwacyo, ntabwo waba ukoze revolution. Kandi kugira ngo ibyo bishoboke, biva mu bakongomani, mu baturage bagomba kubitorera, hakaba ababyemera n'ababihakana, kandi majority ikaba ariyo muri ako gace gashaka kwiyomora kuri leta. Leta rero kugira ngo ibikore igomba kuba ifitiye ubushake n'ubushobozi kugira ngo itegure n'ayo matora. Niyo mpamvu nyavuga ngo nanga biravuga ngo agomba kujya Kinshasa, ntimukajye mubifata menenengwe, niko Barundi bavuga. Mujye mubyumva neza ko ibyavuza bimininga, kubera ko hari igihe ibyo byo gukora iyo federalism leta ya Kinshasa itabishyigikiye, ikaba itabasha no kuorganiza ayo matora. Ariko nanga agiye agafata ubwo butegetsi, kaba perezida n'urugero, ashyigikiye federalism, ashobora no kumobiliza abaturage, akabasensibiliza, bagategura referendum ishyiraho federalism, ugasanga federalism iranatsinze. Ashobora no kwiba amajwi, birashoboka, federalism ikagerwaho. Ariko hari ubushake bwa politiki mu gihugu hose, ntabwo ari ibintu bigomba kuba baze ngo Kivu, ngo Sud Kivu, Nord Kivu. Hoya, Kongo ifite ibibazo yose, ntabwo ari agace kamwe gafite ibibazo. Kugira ngo rero Kongo igira amahoro, bigomba kuzava muri Kongo yose no mu baturage bose. Ntabwo ari igice kimwe cy'abaturage, ntabwo ari igice kimwe cy'igihugu. Kandi ibyo kugira ngo bigerweho, nuko habaho ubuyobozi buhuriza abaturage bose hamwe, hakabaho no kubigisha, akababwira ibyiza. Nihaba federalism, muzagera ku iterambere gutya, iterambere rizihutishwa gutya, ubuyobozi buzegerezwa abaturage gutya, muzatera imbere byoroshye gutya. Bakabibwira abaturage, bakagera muri ayo matora bumva neza ibyo bagiye gukora, atari ngo ni ibintu babatuye hejuru. Hoya, kugira ngo rero ibyo bikorwe, hakenewe leadership muri Kongo ishobora kumva ibyo bintu, ikanabibwira abaturage bakabyumva, hakanaba iyo federalism yitwa ko ivuye mu banyekongo bwabo, atari ibintu bivuye hirya, bivuye mu banyamahanga cyangwa mu bandi bantu batari abakongomani. Icyo gihe nibwo abantu bazabasha kubanisha abakongomani, bakabaho mu bwubahane no mu bwumvikane, kandi abaturage bakabasha kugera ku iterambere bafatanyije, kandi bafashijwe n'ubuyobozi buyoboye igihugu cyabo. Rero nuzajya kwireba ngo ngiye ndashaka Kivu, hawaye ushobora ko amoko yose akuzungurutse muri yo Kivu azemera ibyo uri kubabwira, utabanje kubigisha ngo bumve. Ngo kugira ngo Kivu yigenge, nuko n'abandi bahandi bibindi bice babasha kumva ko bagomba kwigenga. Ibyo rero kugira ngo bizabeho, bigomba kuva mu bakongomani ubwabo,
kandi bumva umurongo Rema umwe. nakubaza ikibazo aho ngaho. Ndasoje nafashe n'umwanya muremure. Ni ukuvuga ngo Yes, urakora. bakabyumvikanaho kandi bivuye ku buyobozi bose bumvikanaho, apana aho bamwe bafite ikibazo. Kandi bakagendera mu bwubahane n'ubwumvikane, bakuzuzanya ku cyo bita iterambere rya mwananchi y'umuturage. Ibyo nibigerwaho ntare amacakubiri no gusubiranamo no kwangana no kugira gute bizavaho. Ariko mu gihe buri muntu akirebera ikibazo cya Kongo mu nyungu z'umuntu umwe, uyu nguyu niwirebaho n'undi arirebaho, nawe niyirebaho nawe urirebaho, ntabwo muzigera mwumvikana. Niyo mpamvu habaho iriya mitwe irenga magana, nuko habuze ubuyobozi mu gihugu. Aho ubuyobozi buburiye, buri muturage ashaka kwishakira ibisubizo ku giti cye, agakereye umutwe, akajya yirirwa yiba inka z'abaturage, akazirya, akazigurisha, akambura abandi amasambu, akagira gute. Nta ibibazo bituruka. Murakoze. Clement, ukiri aho ngaho nubwo wenda muri kurengera umusa, urumva ko waje kare ko ari ugiye gukurikira bakwihanganye. nuko yarageze kuri point nari nababajijeho n'ubundi. Umva musa, uburetse gato. Umuntu bita Salati yatwatangiranye space hakiza isaha irenga. Reka tumwumve. Hanyuma umukurikire, hakurikire umugabo Wiliso akurikireho. Twagiye Salati, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane. Ngiye kuvuga kuri point 3. Kabila muri Goma, M23 na AFC, ndavuga na kandi kanyuma. Jewe kubona kwanjye Kabila ntabwo yaje muri Goma, aje muri M23. Iki kintu cyitwa AFC ni ikintu kinini cyane. Ntabwo nzi igihe yabaye fonde, uretse iriya proclamation ukuntu bayiproclamye, ariko nsinzi igihe yabaye fonde. Ariko irimo abantu benshi bishoboka ko waje hariya bavuga ko aje kwiyunga, ashobora kuba ari nawe wayifonze. Harimo abantu benshi ari ngari, twe tukabona Kabila, ariko ari ikintu kinini cyane. Godfazi ikintu yavugaga, ntabwo ihuriro ari ryo ryiyunga ku mutwe runaka, ahubwo umutwe niwe uba uri mu ihuriro cy'abantu bacyumve neza. Noneho rero intego ya M23 inatangira yirwanagaho, irwanira uburenganzira bwabo n'ubusugire bw'abarwandofone, abenshi abatutsi kuko nabo bicwaga. Uyu munsi hari impunzi mu Rwanda, hari impunzi Burundi, hari impunzi Uganda no mu bihugu bitandukanye, baturongejwe na bamwe muri aba barimo bagenda bagaruka. Ntabwo rero Kabila aje kuvugira ubwoko cyangwa abarwandofone, never. Ntabwo icyo kimuzanye. Ibyo kuza guhemba, gukora ibiki, ibyo ni ibindi bintu, ni amaturufu, ariko ntabwo icyo kimuzanye. Ntaramuvaho, ashobora kuba agaragara nka BM21 ije gufasha M23 kugera ku ntego yiyemeje. Iyo ntwaro rero ikikora ni iki? Irarasa, ariko ntiyirasa, ntabwo yikora iri automatique ngo yikoreshe. Hari abagiye kuyikoresha, ikaba ari intwaro bahoze bavuga ngo akamaro ke naka nuko yabiye BM21 igiye kurasa, ikarasa duyi ikamusenya. Yamara kumusenya, ibyo abashakaga kugeraho, abashakaga ubwo burenganzira bagaprofita, bakinjiramo bifashije ya ntwaro na ya masasu irimo ikubita hariya ndeba, byarangira hagashobora kuhavuka ikindi kibazo, kubera ko AFC yo ifite objectif yo gufata kugenda kugera Kinshasa. Ni nayo mvugo yabo. M23 nayo icyo yarwaniraga kirazwe, kugira ngo abantu ba Kivu, Rwandofone, abo bitsa abaswahili n'abandi, ariko hari abantu bafashe intwaro bwa mbere baragenda.
so kuko nta mwanzi rero muri politiki uhoraho. Mudufaza yabivuzeho kare, mu Rwanda rwarakabije, yaraje arakirwa. Ninja yandaje amajoro dukora imodoka ye kugera saa 8 z'ijoro kugira ngo kandi Ninja bamushinjaga ko ari wowe igitero cy'abantu b'Inyange, abana b'Inyange bishwe. Ariko twarayijoro dukora iyo modoka, twagiye kuryama saa 8 ngo Ninja abone imodoka ajya gukoreramo. Uyu mugabo rero jewe mbona ajya kuva ku butegetsi cyangwa aho bavuga ngo yabutanze, minere zo muri Kongo yazisigiye Abashinwa, kandi Abashinwa bari powerful muri iyi si. Clement niwe wahoze avuga ati abantu bamuzanye, abantu batuyoboye bayoboye isi. Abashinwa nibo yasigiye umutungo wo mu butaka wo muri Kongo. Ubu rero jewe icyo mbona, hari imbaraga ebyiri zimeze nk'izihanganiye ku Bakongomani. Amerika irimo irashaka Warikare n'ahandi. Ubushinwa nabwo amasezerano bwahawe na leta ameze nk'ayataye agaciro. Ndabona hari imbaraga ebyiri zirimo zirwanira aho ngaho, ari nazo zituma ibi bintu bitabasha kugerwaho. Kubera iki? Ntabwo bo barumvikana. Umunsi babyumvikanyeho, Katari izacamo cyangwa se ahandi hakorerwa imishyikirano. Naho rero kuba hari les pays limitrophes ba Kongo byaba biraho, hari aho binyuzwa inama zigaterana ibintu bigakorwa, ibyo sindi bivugeho cyane kuko nabo bashobora kuba ari intumwa. Rero bavandimwe, ntabwo Kabila atezweho kuza kurengera ubwoko bwa Nyamurenge, ntabwo atezweho kuza kurengera abarwandofone, ntabwo atezweho kuza kurengera ba Kivu zombi. Ni umwanzi wifatanyije n'abantu bahuriye ku mwanzi umwe, kubera ko uwo bashyizeho, uwo yari yashyizeho kugira ngo bazase n'abahererekanya ubutegetsi, asa n'uwamutengushye, ubwo yabaye umwanzi we. So iyo ubonye umuntu muhuriyeho mukaba muhuje ikibazo cy'uko mufite umwanzi umwe ariko objectif yanyu atari imwe, mugafatanya, ndavuga ngo ahari birashoboka ko igihe cyagera Kongo ikaba libere. Ariko ni ibintu biracyahenze. Naho kuvuga ko M23 ngo itagaragaza ibyifuzo bya ibigaragarize ndetse hehe, ahagana hehe? Niba abantu bahamagarwa ngo nimuze mbere, hari uyu nguyu ATM yararimo avuga ibintu bya Katari, avuga ibintu bya mbere. Ntabwo Kongo yemeraga ko abarwana ari Abakongomani, yavugaga ko ari Abanyarwanda. Imvugo yarahindutse, yahinduwe n'iki rero? Wese Tshisekedi yarabatijwe, ntakiri wa wundi. Ntabwo imvugo yahinduwe nuko Tshisekedi yabyumvise neza, n'ubundi yari asanzwe abizi. Ubundi se yaje ku butegetsi abamaze amezi 18 Kinshasa, ntabwo bari barahamagawe se? Kuvanga ingabo ntabwo ari umuti, oya, ntabwo ari umuti. Ahubwo nkuko Clement yarabivuze, hategerejwe umuti urambye uturutse mu kumvisha abenegihugu uburyo bagomba kubana kivandimwe. Kandi nkuko Faza yabivugaga, nta mpamvu zo guhora hari abantu bamwe bahura batunzwe urutoki bagakoreshwa nk'iturufu kuri byose, bagagumya gukinirwaho nk'agapira kari mu kibuga. Hakagombye kubaho n'abandi nabo bageragerezwaho ubwo bushobozi bwabo. Rero hakenewe uburyo aba bantu haboneka imbaraga, kandi zirahari. Nuko zihari umwanya mwe zigakorera muri aka gace, ubundi hakaba hari ibyo batumvikanyeho bagahamagara ni muze. Ariko ubwo byamaze kwemezwa, abari inyeshyamba bagahamagarwa, abitwaga abateroriste. Ntabwo teroriste ubundi bahura n'amareta cyane, n'amareta akomeye. Nuko isi bamaze kumva ikibazo abantu bafite, ubwo cyamaze kumvwa. Rero kadutegereze turebe hirya. Buriya uyu mugabo icyo agomba kwiga, ndavuga Kabila, abantu bakinnye basket cyangwa volley, iyo habayeho karya gatamura hakabaho na rotation, uriya muntu wicaye uri hasi hariya urebera uko umukino uri mukino, iyo agarutsemo hari ahantu abona byapfiriye, birashoboka wenda ko yaba arahindutse, simbizi, akabazi amakosa yakoze n'ibyo atasize akemuye,
harakumva ko muri iri huriro rya AFC narizamo hari ibintu mugenzi we ananiwe yaza akavuga ati nabo turi kumwe tuzafatanya duhindure kiriya kintu kugira ngo isi itongera kutuzunguza. Nibyo nabashaka kuvuga, murakoze. All right. Who is next? Yes, I'm the yari next. wavuze Oya, wowe urakurikira mugabo. Hanyuma Yes, murakoze ndabasuhuje. Kandi mbashimiye uno mwanya mu mpaye. Mu by'ukuri hari space nabanjemo ibyo nayivugiyemo ngiye kongera kubivuga mo hano kuko n'ubundi twavugaga kuri uriya mugabo Kabila. Ibibazo nemera 100% yuko ibibazo Kongo ifite uyu munsi Kabila cyangwa n'umuryango we duhereye kuri se ibibazo babifitemo uruhare 100%. Igihe ise n'abari bamufashije bamaraga kuvanaho ubutegetsi bwa Mobutu, icyakurikiyeho turakizi, aho ise yahamagaje abashoboka bose kugira ngo bamurwanye, bamufashe kurwanya abamushyize ku butegetsi. Muri abo yahamagaje harimo ex-FARC n'interahamwe, azivana mu bice byose aho zari ziri hose, Congo Brazza, Zambia, aho hose baraza. Interahamwe cyangwa se uko zagiye zihinduranya amazina zakomeje zidegembye muri Congo ahantu hose. Nanavuzemo n'ukuntu hari haruguru ya Goma, rwose haruguru ya Goma hari azamuza, harajya bahita ngo ni Muja ariko ni Kumuza. Aho hose zari zihari ni mu nkengero za Goma, aho ni kuri regime ya Kabila. Twarebye uburyo hagiye habaho imitwe itandukanye za RCD, CNDP, M23 ya mbere, abo bose barwanye na Kabila. Kabila akomeza kwinangira, yanga kubahiriza ibyo bumvikanaga. Twibukiranye yuko muri 2012 ubwo M23 yavaga mu mujyi wa Goma, hahise habaho gukrera ikintu cyitwa Brigade d'intervention des Nations Unies. Iyo brigade iraza, ntabwo yari ifite manda yo kurwanya M23 gusa, yari ifite manda yo kuneutraliza force negative zose muri Congo. Uretse ko M23 nta nubwo yari force negative, kuko umutwe wemera kurekura umujyi nka Goma wafashe kugira ngo ujye mu biganiro, mu by'ukuri ntago yari force negative, ariko niyo yonyine bahisemo barayirwanya. Kabila ari ubigezemo uruhare. Mbere yaho gato twabonye Nkunda afungwa, Nkunda umuliberatere, umupatriote nemera uruta benshi. Tuzi ibyo yakoze mu guhuza abakongomani mu bice CNDP yarafashe. Ubumwe n'ubwiyunge bwari bukataje bugeze kure, ariko isi yose iramutererana, iramurejeta, kuko bari bafite uwo bashaka kuvanamo inyungu bakeneye. Rero mu by'ukuri Kabila niwe kibazo gikomeye cy'ibibazo Kongo ifite, kuko nyuma yo kuvanaho umudiktatere witwa Mobutu, yagombaga kugira icyo akora kinyuranye n'ibyo Mobutu yakoze. Mobutu yakiriye ex-FARC n'interahamwe n'intwaro zazo, nawe aje abari bamaze kuzigizayo, ahubwo arongera ahamagara izo nterahamwe na ex-FARC azigarura mu gihugu. Imyaka tumaze mu buhungiro irahagije,
kugira ngo tube mu by'ukuri kugira ngo tube twakwibagirwa ibyo byose. Rero kuba Kabila ari hariya, reka tubifate muri context ivuga ngo kuko ngewe nkunda M23, nkayikunda kuko ikiri muri vision yo kunshakira uburenganzira nabujijwe n'abategetsi ba Kongo barimo na Kabila. Ariko nanone niba Kabila ari hariya, reka dutegereze turebe ikimuzanye ni igiki. Ese yarahindutse, yari Sawuli wahindutse akaba Paulo? Ese niba atarahindutse rero twitega iki? Ntacyo twakwitega kiri positive, kuko ngo yagukanze ntiba mu inturo. Nizera neza yuko nta kizima cyaba kimuzanye. Ariko niba yarahindutse akemera yuko hari amakosa yakoze, ngira ngo ibyo tuzabimenya mu gihe kiri imbere. Aracyari gukora tourne aganira ngo n'inzego zitandukanye. Mu by'ukuri agenda ye cyangwa umugambi we ntago turawubona kuko ntago arawutangaza. Okay, yarawutangaje ariko mu buryo buri partiel, ariko imishinga afite ya politike ntabwo arayigaragaza mu buryo buri clair. Reka dutegereze turebe niba ari Sawuli wahindutse uje gukosora amakosa yakoze, kandi niba atari Sawuli wahindutse nabyo tuzabibona. Kandi nitubibona ntekereza neza yuko uzavuga ngo yiteze kuzagira icyo abona kiri positif azaba yibeshye cyane, kuko turamuzi ibyo yakoze bibi byinshi nkuko mwagiye mubigarukamo. Ni tapiga adui, ni kitumia adui, ibintu nk'ibyo byose turabizi. Reka twizere yuko inyungu zimuzanye ari inyungu za politike, inyungu ziri rusange, kuko inyungu za politike ntago ziza muri individualisme, aho umuntu avuga ngo runaka, ngo individu runaka, ngo inyungu ze ngo nize. Oya, niba ari inyungu rusange z'abakongomani ubwo tuzabibona, ndetse nta nubwo bizatugora cyane kumva yuko dushobora gukorana nawe. Ndabahereza urugero. FPR ikimara gufata ubutegetsi mu Rwanda, inyungu rusange cyangwa vision ngari y'igihugu yatumye Perezida Kagame abuza abo bari kumwe nawe guhora. Yari kumwe n'abasanze imiryango yabo yarashize, ariko ababuza guhora kubera inyungu rusange. Reka nawe turebe proje afite, gahunda afite, niba ari inyungu rusange tuzibagirwa ibyo yakoze, dufatanyirize hamwe gushakira igihugu amahoro n'umutekano. Reka turebe ikimuzanye, dutegereze ibyo azatangaza mu minsi iri imbere. Murakoze cyane. Sinzi niba mwari muri kunyumva Godfather. Wilson, wari kunyumva? Ya, narindi kukumva. Sinzi ukurikira yaravuze ko ari inde. Yaravuze ko ari wowe. Ngira ngo akomereza ko hari umuntu arakurikiraho yagiye. Nasoje ubwo ni nabazaga ko mwanyumvaga. Twakumvishe, reka wirisa kurikireho. Nari mpararega amakuru kuyashaka, ntimutekereze ko umuntu ashaka amakuru mu munota umwe. Umuntu arwana no gushaka amakuru. Reka dukomeze. All right. Murakoze. Bon, jewe ahanini nazamutse kubera Clement na
ATM hari ibintu bariko barasa nk'abatumvikanaho ariko yego ugiye kumviriza bose bari bafite point yenda gusa. Hama ikindi naco nanje ikibazo no munsi ifite ndibaza nti mbega umuntu yitwa Rurankunda ko ari mu bantu batanguje koze yo kurwanira uburenganzira bw'abanyamurenge cyangwa aba rwandophone baturiye Congo, kuki uno munsi Kabila ashobora kwakirwa muri ririya huriro ariko we akaba adashobora kuvuga, badashobora kuvuga ati uyu muntu nawe ko n'abandi bakiriwe nawe agomba gusohoka akagaragara kugira ngo nawe abandanye akurikirana koze yatangije. Icyo ni ikibazo nibaza cyane ariko nyine nkaburira inyishu, kuko uko bigenda kose ikintu yari yarafatiwe uno munsi ntikikihari. Icyari cyatumye bamukura mu nzira kugira ngo ibyari ko byitirirwa ko ari ugushaka amahoro uno munsi ntibikihari. None kubera iki we atagaragara, kubera iki we adahabwa uburenganzira bwo gukomeza kugwanirira koze yari yaratangije? reba Icyo ni ikibazo gikomeye kuri cyane. dashboard imbere yo gukomeza kuri dashboard handitse ngo iki? In the end we will not remember the word. yo hari akandi kariho gashyashya. Reka refreshing. Okay, yakaje. Usome nuvuga ngo uhere no usome inyugute ku yindi ku nyugute ziri aho hejuru. Ibi ngibi biraza kuguhereza igisubizo cy'uko Iyi tweet ndabona ariyo muri 2012 nka 2012 kwa gatandatu tariki 19 kagira inkuru. Presidency Urugwiro Village, ni ukuvuga yapostinzwe na Presidency y'u Rwanda. Akomeza. Rwanda took on the responsibility of taking General Rurankunda out of the way in order to get peace in Eastern DRC, but this hasn't worked. Okay. Ibindi bisubizo byo kwibaza uzajye kwibaza u Rwanda niko rumufite unsimbuke. U Rwanda se kwanga hari ugaragara ko ibyatumye rumufata basanze atari byo. Ibyatumye rumufata kwari kugira ngo haboneke amahoro muri ariko 2012 basanga baribeshye. Ariko bashize imyaka 13 bivuze ko ayo mahoro n'ubundi atigeze. None se niba baramenye ko bibeshye 2013 gaturi 2025 batamurekura, urajya nkubwira iki mwana wa mama? Ubwo nyine nuko so sinzi buri kubyuka no kubwira wiso. Noneho ngewe nta nubwo numvaga ngomba kugira, ariko noneho u Rwanda rwadeclare ku mugaragaro ko rushyigikiye ibyo Muventuri Rwanda kuko nukuri. None se kuki batamurekura? So ibi ngibi nibyo nkubwira. Komeza point yawe gusuraza. Okay, yeah, my point rero numva bari abantu nabo bo muri M23 n'abandi bose barimwo bari muri ririya huriro, nabo nibaza mu byo basaba ko bakwiye gusaba yuko umugwanashaka wabo waharaniye ibyo bariko baraharanira uyu munsi nawe agomba kuza muri iyo koze barimwo, imbere yuko ayo masezerano bayasinyana cyangwa bagirane, uyu muntu nawe agomba kuba arimwo, kuko nibaza ko icyo yarwanira uno munsi babona koko ko he was right. Hanyuma ikindi nashaka kuvuga kuri ATM na Clement, nibaza amasezerano buriya mugende murabe mu bihugu presque nka byose, iyo hari kuba amasezerano ntibavuga exactly ibintu biri mu that's the worst part of politics, kuko hari ibintu basinyirana hagati y'abo bantu bagiye mu mishikirano, twebwe nk'abaturage bato tutamenya, tujya kubimenya nyuma ibintu byaranarangiye kera byaraheze gose. Rero icyo nicyo kibazo kiri muri politike, kuko hari
hari ibyo bagomba kumvikana, hari abantu baba barakiriwe imanza, baba barakatiwe, hari ababa bariswe amazina, ibyo byose bagomba kubanza kubeza kugira ngo bagaruke mu gihugu bashobore kwidegemvya. So nibaza ko ariyo hakaba hari n'inyungu z'ibihugu biba byitwa ko biri guhagararira iyo mishikirano canke ibyo biganiro. Mwibaza Qatar se kubiri hagati y'ibyo bihugu bibiri cyangwa ya Qatar kubiri hagati ya Congo n'u Rwanda cyangwa Qatar kubiri yaba hagati ya M23 na AFC na guverinoma ya Congo, ngo iyo nta ruhari bifisemo, irafisemo inyungu, irafisemo n'uruhari. Kuba Amerika ishobora kujyamo hagati, mwibaza ko yo nta nyungu iri ibibona birimo inyungu. So that's the reason ibyo byose babigenda bakabigira ubwiru, bagashira habona ibyo bashaka gusa ko abaturage bamenya cyangwa isi imenya. Ariko mu masezerano indani haba harimo ibintu, inyungu z'abagiye kuganira ku ruhande, hakaba n'inyungu z'abitwa ko bahagarariye ibyo biganiro hagati. So niyo politike y'isi niko bimeze, tugomba kwemera ko nta kindi. Twebwe nk'abaturage bati icyo tuba twifuza gusa aba ari amahoro, ku buryo umuntu abyuka akajya gushaka ubuzima bwiwe, nta muntu muri nyuma, nta muntu uri kumwiruka nyuma n'umupanga. Hama ku kibazo nibaza ca Rubayita canke Eteme yabivuga nabi, afise point. M23 na FC bashobora kuba bariko barasaba ko haba Etat fédéré. Izo Etat fédéré nazo kugira zibeho, nuko muri ibyo biganiro babanza kwerekana impamvu zigomba kubaho. Ibyo nabyo AFC ibifite, iyo numva, kuko niyo mpamvu nangi ariko aravuga ati tuzogenda gushika Kinshasa. Iyo ariko aravuga kuri hano kuvuga ngo barifuza yuko bagera Kinshasa kugira ngo bagire uruhare mu gukora reform ya government ishobora kuzobira Etat centrale, ariko AFC nayo ibifisemo uruhara kugira ngo iyo Etat centrale imaze kubaho hashobore kubarera ayo ma Etat fédéré. Aribyo nibaza ko bishobora no gutanga amahoro arambye muri kariya karere, kuko abantu bazoba bari capable yo kwicungera umutekano, yo gucungera, yo kwitegurira amatora, yo kwikorera ibintu byose nka Etat fédérale yigenga. Ibyo nibaza ko bishobora gutanga umutekano urambye ku baturage. Ariko ikibazo kandi, ahantu hari biriya bintu isi yose biri gushaka, biba bigoye ku umutekano by'ukuri urambye uboneka kuri abo bantu baba bahari. Ibyo byo ni ibintu twashoboye kubona mu bihugu byose. Mu gihe abantu batabaye smart enough, aba bashaka ko amahoro ataboneka aho hantu, bo bakomeza uburyo bwose bashakisha ibintu abantu bapfa kugira ngo hagume intambara. Rero aho niho nibaza ko abariya bantu bose, abo barurankunda bose, bategezwa kuba uno musi barekuwe kugira ngo bashiremo izo mbaraga zose zishoboka, kuko barabizi impamvu ari ahantu hataboneka umutekano harimwo n'ubutunzi kamere Imana yaharimanye. Murakoze. Thank you so much. Ninde ukurikira? Ninde wamanitse? Rubayita. ATM urahari? Ese Clement wongeye uramanuka? Sinongera wazamutse. Yego gotwa Clement, ndashaka kugana na Clement, ariko ni byiza ko yagarutse anyumve. Ibitekerezo bye nabyumvishije, ariko yumva ibintu ndi kuvuga. Ahanga ku mihanda ko tutaba tubonana amaso ku yandi, buri muntu avuga ibye akagira ngo ni by'ukuri konyine guhari. Reka mpere kuri iki ngiki. Ni kuvuga ko ibibazo Kabila, ibibazo Kongo ifite, cyangwa Kongo yose, cyangwa Est, ngo Kabila ngo abifitemo uruhare 100%. Umuntu
ukurikira politike agakurikirana ibintu byo kubera ku isi akavugira iryo jambo cyane cyane Kongo, njyewe ntabwo namwemera, ntabwo nabyemera, nahita menya ko adakurikirana ibintu cyane. Kabila père yafashe ubutegetsi, abamufashije bageze Kinshasa abiyumuraho, wowe ukavuga ngo abifitemo uruhare 100%, uba wibagiwe geopolitique cyangwa se utayizi, uba utazi France y'icyo gihe, uba utazi abafashije Kabila abari bo n'isano bari bafitanye na France yariyo, na France yari ifite izihe mbaraga icyo gihe mu kanama gashinzwe umutekano ku isi. Ibyo byose uba utabizi. Ni kuvuga ko yabaye perezida ahura na obstacle, baramubwira tugushigikire cyangwa witandukanye na bari abantu, cyangwa ukomezanye na bari abantu tukuvanaho amaboko. Abo bantu ndimo kubabwira nabo bategeka isi. Icyo ni cyambere. Ni kuvuga ko yahise yemera ibyo bamubwira. Ibyo nibyo na Tshisekedi yakoze abaye perezida, kuko abo bantu bategeka isi barahari. Abifitemo uruhare ibibazo birimo kuba muri Kongo, ariko ntabwo bifitemo uruhare 100%, na niyo mpamvu ubona bashobora kumwakira. Icyo ni cyane. None Rubayita nkwaza ikibazo kiri aho ngaho. Yego. Ninjye wavuze yuko abifitemo uruhare 100%. Niba umuntu ashobora kuvuga ko aje kuribera abanyagihugu, yarangiza bakamudikta ibyo akora bitari mu nyungu zo kuribera abanyagihugu, uruhare rutari mu 100% rwawe ruruwe. Nyine twebwe abantu batazi ibintu bya geopolitique, twe turi umuntu ugaragara, ntabwo tuzi ko habamo izindi mbaraga zitagaragara. Niki kibazo gihari, hari izindi mbaraga zitagaragara kandi zikomeye cyane. Ibyo nimba utabyumva nta kindi kintu nakumarira rwose pe. Reka dukomeze. Ikindi kintu gikomeye kiri aha ngaha aricyo cya kabiri, abantu muri kubyumva hano mu byumva. Alliance bisobanuye iki? Alliance ni nkorana alliance na Godfather na Wilson na Clement na Mugabo, biba bisobanuye ibintu bibiri. Biba bisobanuye ibya Clement, ibya Godfather, ibya twese buri muntu afite ibye turabyemera, nubwo buri muntu afite ibye, ariko buri muntu ibyo afite twese turabyemera. Ariko nso kuvuga ko ibyawe ndabirwanirira. Hari conviction yuko ibyawe byemera, ariko na defense yo kudefanda ibyawe. Ntabwo ishinzwe kudefanda ibyawe, shinze kudefanda ibyanjye, ariko nawe ibyawe udefanda nabyo ndabyemera nta kibazo. Niki bisobanuye alliance. Niyo mpamvu mwumva umwe avuga ngo Feri ni Kinshasa, undi akavuga ngo Feri ni bene wacu bagira umutekano, ni bene wacu bagira amahoro, ni bene wacu bagira amahoro. Ni kuvuga iki? Ni kuvuga ko wowe ujya Kinshasa ntabwo mbyanga rwose, uhagiye Abafaransa bavuga ngo tamye icyamukanagerayo, ahubwo kuko wowe turi na kumwe. Ariko njyewe ndashaka amahoro iwacu. Sinzi iyi kintu c'est profond, sinzi niba abantu bashobora kubyumva. Kuba mo kuvuga ngo abantu barimo kwivuguruza, no, ni alliance. Alliance harimo les intérêts zitandukanye, ariko na objectif zitandukanye, ariko bakabana mutual understanding. Ariko mutual understanding ni bisobanuye mutual defense cyangwa mutual interest. Ndakumva nanjye uranyumva, ariko dufite inyungu zitandukanye, dufite n'ibyo turwanirira bitandukanye. Rero umuntu uvuga ngo rwose ntabwo aje kurwanirira, ninde wakubye ko aje kuwarwanirira? Afite ibyo arwana, afite ibyo ashaka, nawe ufite ibyo ashaka, ariko ibyo wowe ushaka arabyemera, nawe ibyo ushaka arabyemera. Niyo mpamvu muri alliance. Rero reka mbabwire, igihe kirageze ko abantu n'abatari abapolitisiye bose bakura bakamenya les enjeux.
noneho ikindi gikurikira nashatse kuvuga ubwiru buri muri negotiation, ubwiru cyangwa se the mystère batari kugaragaza muri negotiation. Ntihagire umuntu wirengagiza ibintu birimo kubaho. Ibintu birimo kubaho, leta ya Kinshasa ifitanye negotiation na AFC M23. Narababwiye AFC M23 bisobanuye iki, ntabwo ngiye kubisobanura hano. AFC bar M23 bifite signification iri deep cyane. Barimo kuganira, iyo leta irimo kuganira yafashe umurongo uzwi idawucengezamo abayoboke babo. N'uyu munsi biranavugwa muri za réseaux sociaux. Niyo mpamvu bavuga Angola basinye bagira Kinshasa bakabihindura, bakava Doha bagira Kinshasa bakabihindura. Ni kubera ko bari hagati ya abafaransa bavuga ngo entre le marteau et l'enclume, bari hagati n'ururimi ruri hagati, bari hagati y'abantu bajya kunegosiya nabo, ariko bari hagati yo kuba redevable kubo bashizemo ibintu byinshi babiba pompiyemo ibintu. Rero ni intérêt ya leta gouvernement n'umuntu uri concerné directement muri négociation. Yaravuze ngo écoute, tugiye kuganira, ariko ibintu tuganira mube muretse kubivuga, kuko ni mubivuga muratuma batuvana ku butegetsi n'amabuye, badutera amabuye. Kuko ibintu turimo kuvuga nibyo bita compromis, turimo kumvikana ku bintu tutemeraga ariko tukabyumvikana kubera ko turimo kumvikana. Igihe nikigera tuzabivuga, ariko mu gihe tutarabivuga turi ducecetse. Impamvu bacecetse ni yihe ntawayimenya. Hashobora kuba bacecetse kubera ko n'ubundi barimo kwitegura mu ibanga, cyangwa se barimo guceceka kugira ngo igihe nikigera bazabisobanura, cyangwa barimo gutegereza le moment propice, igihe kikwiri. Hari impamvu nyinshi, ariko kubiceceka ntabwo ari M23. Kubiceceka ni leta yabisabye, kuko nayo ifite cahier de charge yavuga ngo twumvikane ABC, ariko mube muretse kubivuga. Mwibuke déclaration conjointe uku ibyo yazanye Kinshasa, yazanye ibibazo byinshi. Muyaya yaryaga indimba mubaza, na president ubwe yaryaga indimba mubaza. Ntabwo babishaka rero, bashaka ko bigenda gutya. Iki kintu ntabwo nisubiraho. Soze mvuga ngo M23 ikishaka ni sécurité, ni gutaha kw'impunzi, ni gukuraho iyo mitwe yose za force négative, citoyenneté kimwe n'abandi abantu bose uvuga ikinyarwanda no mukongomana kimwe n'abandi bose, apana mu magambo no mu bikorwa. Ibyo bizashirwaho na sécurité n'umutekano w'abantu. Iyo garanti ntushobora kugenda ugasinya ibipapuro ukavuga ngo turabyemeye noneho turambitse intwaro hasi, ntibishoboka. Na niyo mpamvu banze kujya muri cantonnement, kuba tujye muri cantonnement nta soni, ntabwo tubizeye, barabyanze. Turashaka garanti. Niyo mpamvu iyo garanti iri no mu masezerano ya CNDP ya 2009. Ahantu tuzahaguma iwacu, tuzahaguma imyaka nyingahe tumaze kuvuga ngo bimeze neza, bimeze neza. Ariko ntabwo ari byo nangasaba, ntabwo ari byo Kabila asaba. Erika buri muntu afite ibyo asaba bitandukanye. Rero icyanyuma pe ntabwo nzi butini ninde watumye Kabila. Kabila yaratumwe kandi nawe yaritumye, cyangwa se yaratumwe ariko nawe arabishaka. Yaratumwe ariko nawe bifitemo inyungu. Bari bamaze kumukatira, bari batangiye kumushyiraho ibyaha, bari bagiye kumukatira. Matata Ponyo nawe yazimye kugeza n'uyu munsi nta muntu uza hwari. Barimo kubakatira, bakabashiraho za vide recherche za mandat d'arrêt. Ubu ngubu ni mu gihugu yatashye, nawe bifitemo inyungu. Ariko kugira ngo aze yicare hariya, hari izindi mbaraga zitegekise zaramubwiye ngo wowe dori nta mutekano ufite, nta nubwo uri wanyu, ngwino. Nawe akavuga ngo njyewe ngende, abo bantu narwanye nabo akavuga ngo humura twavuganye nabo,
genda. Ni kuvuga ko hari izindi mbaraga zikomeye ziyobise zabwiye aha zibyira naha, ibintu bigenda neza, arataha atekanye. Icyemezo yagifashe kuva kera, ariko yabanje kuba siriko ari byo. Ariko ukibesha ukavuga ngo mu bya bintu 12 yavuze, nanjye ni mu bantu babivuze, ntabwo yavuze ngo impunzi zigomba gutaha, ntiyabivuze. Ukamunengera icyo ngicyo ngo yavuze impunzi, none se ninde yakubwiye ko icyo ni ikibazo cye? Afite ibyo arwana nabyo, ariko ari muri alliance. Ushaka gutaha gutuma impunzi zitaha arabyemera, namaze kubyemera. Ushaka ko M23 igira amahoro nawe amaze kubyemera, ariko nawe afite ibye. Nicyo bisobanuye alliance. Hari imbaraga zitegeka isi mu byiye. Rero iki kibazo dore niwo wagiteye, ngwino rero ugikemure. Imbaraga zitegeka isi zarashatse Tshisekedi, ariko reka mbabwire, muziko ejo bundi ya projet ya Lobito, muziko Amerika yari ku ruhande rwa Tshisekedi birangiye neza. Muziko ejo bundi Canada, Ubwongereza, Communauté Européenne, ndavuga Ababiligi, muziko bari batanze ibihano birangiye, bari ku ruhande rwa Tshisekedi birangiye. Ni gute wajya ku ruhande rw'umuntu ukongera ukabumuhuza? Iki cyo ntago mujye mubitekerezaho. Uri ku ruhande rw'umuntu, ni kuvuga ko abandi ntabwo bashaka, none wabaye muhuza kubera iki? Kandi umuhuza agomba kuba netre. Icyo bisobanuye ko Tshisekedi bamaze kumucishamo ikaramu itukura, nta nyungu mubonamo. Bamaze kubona ko ntabwo ari partenaire fiable, ndetse na biriya bya Lobito ntabwo byashobotse 100% nk'ukuntu babishakaga. Noneho barashaka ko uyu Tshisekedi uyu nguyu, kuko hari plan A, hari plan B na plan Z. Uyu Tshisekedi azavaho, nicyo bisobanuye. Kandi umuntu uzamuvanaho ni uwamushizeho, aze ahuze ibintu neza ku murongo, afata ijambo amuvaneho. Ku nyungu zande, ku nyungu z'abategeki isi za mbere. Inyungu za kabiri ni z'aba victime nk'ukuntu Godfather ajya bivuga. Inyungu za gatatu, hari inyungu eshatu. Hari inyungu z'abategeki isi, hari inyungu z'aba victime niza ku mwanya wa kabiri, hakaba n'inyungu za alliance muri rusange. Tshisekedi agomba kugenda, ariko Tshisekedi avuze nonaha, ndabyemeye byose, ndashaka amahoro, byose ndabyemeye. Ubwo M23 yamubwira ngo iki? Kuko se ubundi Tshisekedi asaba iki? Avuga ngo barambike intwaro hasi. Niko avuga, barambike intwaro hasi, kuko leta ni imwe. M23 ikavuga ngo turashaka impunzi zitahe, turashaka umutekano hano mu karere kacu, turashaka ingabo z'abanyamahanga n'imitwe y'abanyamahanga itahe. Ibyo bintu ninde ushobora kubyira M23 byabaye? M23 kizere 100%, ntabwo yabyizere 100%, kuko nta utinya ishyamba, utinya icyo rihuriyemo. Igomba kuvuga ngo iyi myaka 10 uduhe garanti. Icyo gihe n'igihe Tshisekedi yemeye byose. Iyi myaka 10 turahanga. Hari umuntu wavuze ngo none se abandi bantu batari Rwandofone, shuti yanjye ngiye nakubwiye ko mvuye Masisi hariya hose, aba ya moko yose aranezerewe ubu ngubu. Hari kuba amahoro abakongomani batigeze babona kugeza uyu munsi. Bameze neza, bitwa Abaswahili nubwo batitwa kimwe n'Abarwanda. Bwana ku musozo uravuga, uvuze soza gira ukompuringe n'abandi bavuga. Ni kuvuga ko ayo moko yose mwebwe mwita moko yose ahuriye ku kintu bita Abaswahili. Baswahili bameze neza. Kivu, ndavuga Rucuro, ndavuga Masisi, ndavuga Bukavu, za Kamanyora, bameze neza cyane. M23 Tshisekedi asinye azemera ko ihaguma imyaka 10. Murakoze. Clement bakomeshaninze, are you there? Bahari yambajije iki harya?
niyongere. Clement navuze ingingo enye vuba vuba. Icya mbere ngo umuntu wateye ibibazo hariya mu karere ngo ni Kabila, ni 50% yego kandi 50% oya. Mesa ngiye Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, alliance ubwo ni iki mu Kinyarwanda? Alliance ni simbizi ko nabyita. Alliance bisobanuye, ngiye nkoranya alliance nawe Clement, bisobanuye ibintu bibiri. Bisobanuye ko ibyo ushaka ndabyemera, nawe ibyo ushaka nanjye ibyo nshaka ndabyemera. Ibibazo byacu ngewe nawe turabyemera. Muri urwo rwego twavuga ko twese turarwanya Tshisekedi, turarwanya leta ya Kinshasa, twese turabyemera. Ariko si kuvuga ko ibyo nshaka n'ibyo ushaka biri kimwe, biratandukanye. Dufite intérêt zitandukanye ariko tukagira n'ibiduhuza bimwe. Icya mbere ngewe nawe turi alliance, ibibazo byawe n'ibyanjye ndabyemera. Kuza ukavuga ngo ntabwo yaje ku mpamvu z'abavuga Ikinyarwanda, nyine yaje ku mpamvu ze nyine, ariko impamvu zawe ntabwo azanga, nawe arazemera. Niyo mpamvu ubona umwe avuga Kinshasa undi akavuga ngo iwacu. Icya gatatu, ubwiru bw'ibirimo kubera Doha ni inyungu za Kinshasa. Kinshasa yubatse narratif, yubatse position, bibaye divulgué ko tumaze kwemera ibi n'ibi. Tshisekedi yarara ahunze Fleuve ageze Belgique n'amaguru. Ni inyungu ze, ntabwo inyungu za M23. Niyo mpamvu batabisohora hanze kugeza uyu munsi. Ikindi cya kane, M23 ishaka garanti y'umutekano muri ako gace, ariko AFC irashaka Kinshasa. AFC ni alliance ni ntabwo ari M23 ni bamwe bagize alliance. Hanyuma uwohereje Kabila wamwohereje ntabategekise, ariko nawe yari yohereje kubera ko bari bagiye kumushiraho ibyaha. Matata Ponyo amaze kuzimira, nta muntu umuzaho Matata Ponyo ari. Tshisekedi nawe nako Kabila bari bagiye kumushiraho impapuro zimufata zikamujyana. Niyo mpamvu nawe ameze neza ari mu mutekano. Bamuzanye ariko nawe yarizanye. Abamuzanye ni bande? N'abantu bategeka isi, nabo ngabo bafite 50% ku bibazo biba mu karere. Ariko abantu bategeka isi utavuga ni bande bategeka isi? Uhisha ugira ubwira. Urakoze. Urakoze. Ariko kangusubizanye, ntabwo ndi buvuge umwanya muremure, ibisubizo byawe ndabifite. Iyo umuntu avuze ngo Kabila yafite uruhare 100% ry'ibibazo byabaye muri Kongo, ntabwo ababeshya. Ibyo bintu uri guhuza ukavuga ngo afite 50 ngo n'abandi ngo bategeka isi bafite 50, ngo kubera n'ubisaro wabimentioninze ngo kubera ubutunzi bwa Kongo, aho ngaho waba wirengagije cyangwa ushatse kureba hafi. Ntabwo Kongo aricyo gihugu cyonyine gikize umutungo kamere. Hari ibihugu byinshi bifite umutungo kamere ari unakenewe cyangwa unakenewe kurusha uwa Kongo, ariko byagize ubuyobozi bwiza, nta nubwo bigeze bigira izi ntambara zose zidashira. Umuyobozi bivuze iki? Umuyobozi ni ugushaka ibisubizo by'ibibazo ufite cyangwa abantu bafite. Kwibonera ibisubizo nibyo bikugira umuyobozi. Kuvuga ngo hari abantu ngo bategetse isi, ngo bafite imbaraga ngo zindi, iyo bibaye ko abo bantu uvuga bategeka isi bakoresheje imbaraga, uba wafeirinze kuko uba wananiwe gukorana n'abantu, uba wananiwe gushyiraho policies, uba wananiwe gushyiraho plan zishobora gutuma habaho environment buri muntu wese ashobora gukoreramo ubw'inyungu zihuriweho nawe n'abo mukorana, ndetse n'abashobora kuba baza kugufasha mu buryo butandukanye.
rero icyo ngicyo nimujya mukigeraho mujye mukirengagiza ntimukakivugeho kuko kuba hari abantu bashobora kuba bateza umutekano muke muri Kongo bavuye hanze ya Kongo kubera ubutunzi buri muri Kongo mujye mubanza mubirebe n'intege nke z'ubuyobozi bwa Kongo kuko ntabwo Kongo ari yo yonyine ifite ubutunzi abantu ku isi bakeneye hari n'ibindi bihugu byinshi bifite ubutunzi ariko bibayeho neza biteye imbere bifite n'ubukungu butera imbere bitanafite n'izo ntambara so iyo umuntu avuze rero 100% nibyabavuga kuko niba utabashije gukora n'abantu managing na isi yabaye umudugudu yes geopolitique nk'uko babivuze irakora hose ikibazo wowe ntabwo utuma umuntu avuga please uri kuvuga nigeze kuvugiramo okay hari abari kuganirira ni muri Qatar ifite ubukungu bukeya subiza muri Afrika inshuti yanjye Afrika se ni exception kubera icyandi bishoboka muri Afrika bikananira Afrika baza bumve ko ari ikibazo cy'ubuyobozi bubi cyo cyumvikaneho ubuyobozi ni bumwe ku isi ni bumwe niba munaniwe kugira ubuyobozi bwiza muzahorana akavuyo nyine none se niba utanze urugero rwa Afrika ni urugero rwiza rw'umugabane ufite imiyoborere myiza nawe ushobora kwiga igisubizo ni urugero rubi so kandi nujya kwigereranya ujya ugereranya n'abeza kuki ugereranya n'ababisi reba abeza niba ahandi bishoboka reba uvuga ati kuki iwacu bidashoboka ushakira aho ngaho igisubizo mbere y'uko ujya kurebera abanyamahanga cyangwa abandi ntawe uyobewe kuko geopolitique ikora ariko iyo igarutse yabaye negative kuri wowe niwo ufite ikibazo ntabwo ushobora kubasha gukorana n'abantu ushyireho environment ushobora gukorana n'abantu mu buryo buhuriweho kandi uteza imbere igihugu cyawe n'abenegihugu utuma nta bantu bashobora kujya kukurwanya ibyo bikunaniye feriya zose zigomba kubarwa kuri wowe kurusha third party uturuka ahandi ugatangira kumwitirira ibibazo byawe iyo myumvire numvise uyifite cyane ntabwo ariyo rwose niba utabasha kwimanaginga ukamenya kubana n'abandi ikibazo ni wowe mbere y'undi muntu uza kwivanga mu byawe so nihuse wavuze ngo kuri alliance mugomba kugira icyo bita common goal ntabwo wowe nguzana ibyawe ngo nurangaza n'ibye ngo nuriyibye ngo ariko ngo upfa kuba ngo mbashyigikiye ntabwo ibyo bibaho alliance bivuze ko abantu bihurije hamwe cyangwa se imiryango cyangwa se ibihugu bafite icyo bita common goal bahuriye ku kintu kimwe iyo hajemo ko umwe hari ikindi afite n'undi ikindi hashobora kubaho kubangamirana kw'inyungu cyangwa conflit d'ikiwa sizi uko bivuga mu gifaransa interest conflicts zishobora kubaho kuko buri umwe afite aho agana n'undi aho agana ariko alliance bivuze ko mugomba kugira common goal niba mutayifite iyo ntabwo ari alliance ntabwo ariyo rwose ugende nawe ukora ubushakashatsi urebe urasanga ibyo wavuze wabeshye kambivuge cyangwa wibeshye sorry kareba ko wabeshye nta alliance ishoboka mu gihe mudafite common goal cyangwa mutagambira ikintu kimwe ntabwo yari aba ari alliance icyo gihe hazabaho kugongana kuko hari umwe yajya watereka umunzani ujye iwanjye n'undi atereka umunzani ujye iwanjye ubivuze gutyo sinzi niba iyo M23 igumye igoma nk'uko wabivuze ya alliance yaba igifite imbaraga ntazo yaba igifite yagera Kinshasa kijyanye yagendesha ibitekerezo so ikindi cya gatatu wavuzeho ngo ku biganiro ngo bigomba kuba ubwiru yes ndabyemera ibiganiro ntabwo byose ugomba kubimenya ariko imirongo migari muba mwayerekanye murayerekana mukayishyira hariya buri umwe n'undi ye
noneho ahubwo ibigenda bivamo n'ibigenda byongerwamo nibyo abantu mutabaganira mutababwira mutabamenyesha ariko muba mwavuze impamvu uyu munsi Ukraine n'Uburusiya bari kuganira ariko tuzi ibyo Ukraine isaba tuzi ibyo Uburusiya busaba bari kujya Istanbul tuzi draft ya Buruma turabizi kimwe na Israel na Hamas burabizi yes imyanzuro nyine bimwe n'ibyo bari kuganira bigirwa ubwiru ariko buri umwe tuba tuzi yazanye ku base apana kuvuga ngo urabona ngo cahier de charge ngo twumva ko yahindutse watubwiraho ati wa tubusi nababwira oya ngomba kuvuga iyo cahier de charge niba ari cahier niba ari cahier sinzi uko wabivuze ugomba kuyerekana ahubwo wenda ibigenda bivamo n'ibyongerwamo nibyo bibubwira ko muba mutaragera kuri final agreement so aho ngaho rero niho ruba rusingiye hanyuma icyanyuma wavuze kuri wa mu byo M23 ngo igomba ngo kwigubira hari yiri njyewe nakubwiye ko ibyo bintu bidashoboka ntabwo bishoboka kuba byava muri ari amasezerano cyangwa iri mishyikirano ngo bive ku ikaramu hari abasinyiye ntabwo bishoboka kubera ko abaturage ba Kongo bagomba kuba bumva ibyo bintu kandi isi ntabwo ari mu ishyamba hari amategeko mpuzamahanga hari ibyo agena hari uburyo ibihugu bibayeho kugira ngo umuntu azareke kubona izinge Kivu ntabwo azabikura ngo nuko ngo M23 ngo yakubise leta ngo igafata ahantu ngo ikahaguma ngo reka ngo nyemere ngo dukorane oya ntabwo ari ibintu bikora ntabwo ari uko bikora hagomba kuba hari leta kandi leta yemewe n'abaturage bayo kandi abaturage bayo nibo bagomba gutanga uburenganzira ku bindi bihugu bizakorana n'iyo leta cyagisubiramo hanyuma ibyo ngo ntabwo ngo ibyo kujya ngo Kinshasa M23 bireba aho ngaho waba niho ngo ibyo Rwanda ntabwo waba ubyumva neza kubera ko kugira ngo iyo M23 izabashe kugira uburenganzira ku byisaba nuko leta ya Kongo izaba yabiyemereye kandi kugira ngo leta ya Kongo ibiyemerere bigomba kuva muri leta yose ntabwo bigomba kuva umuntu umwe ngo bagiye bagasinyana ngo kabatoke mwe mwigumiraho uwo bashaka nkaho AFC yagera Kinshasa ngo ikareka M23 muri Kivu urumva bishoboka nawe nukoresha ubwenge waza kumva bidashoboka nta bisobanuye kare nuko utashatse kubyumva ngo niba ari uguhinduka kw'imitegekere ya Kongo ntabwo biri buve Katari none ahangaha hagomba kubaho revolution y'igihugu cyose ubwo ndi kuvuga mu gihe byabigiye gushoboka yamara kubaho hakabaho ubuyobozi bw'inzibacyuho birashoboka hanyuma ubwo buyobozi bw'inzibacyuho bukamobiliza abaturage bukababwira imitegekere mishya igiye kubaho muri leta ya Kongo muri Kongo abaturage bakabitorera hanyuma byatsinda bikabaho bitatsinda ubwo abaturage nibo babishaka nuko bimeze kuvuga ngo M23 izigumiraho iri ntabwo bishoboka kubera ko aho hantu iri ishaka kuhaguma hari abaturage ifite mu gice cyayo batayishyigikiye badashyigikiye n'ibyo bintu nabo ejo bazahinduka umutwe witwaje intwaro naho batavaho iri abaturage baturanye nayo bafite imiryango bafite imiryango bafite abavandimwe bafite Kongo ni igihugu kimwe bafite abantu bazaba batuye mu gice cya M23 bashobora kuzirevoluta bakaba bajya kurwana nabo kubohora bene wabo basize hahandi byumvikana vuga ngo ibyo byose mu gihe bitaba byabaye mu bwumvikane bw'abakongomani babyihitiyemo nta mahoro yazigera aboneka nawe M23 w'igisirikare n'icyamerika n'icy'Uburusi ukabishyira hari mu gihe bitari mu gushaka ko abaturage ntabwo byapfa gukunda uretse soze wanjye uri kuvugira kure sinzi
ndakubaza ngo reka kuva ngabo mumva baretse iki kintu murabizi ko ntimukatuvanye n'imirimo yanyu. Uri mu rusaku ntabwo uvuga, I mean uri kure cyane, ntuvuga ngo tukumve. Reka Clement arangize point ye, noneho uze kufokasinga, wegere mic yawe kugira ngo uze kubaza ikibazo cyawe. Thank you Clement, fungura mic yawe ukomeze, hanyuma uze kwegera naringiye no gusoza nayo ngo mu gihe ibyo bisubizo dushaka bitazava mu baturage ba Kongo, abene gihugu bicaye bakaganirizwa, bakerekwa ibyiza by'imihindukire y'ubutegetsi bugiye kubaho, ngo babyumva bisobanukirwa. Ntabwo ari ibintu wakora by force, kuko ubikoresheje imbaraga nabo kera bazavamo izindi mbaraga zikurwanya kandi zikaba umwanzi ukomeye kuri wowe. So rero nihuse kuri wavuze ngo Kabila ngo yarajoyininze iki kintu, ko twakiganiriyeho cyane kuri kucyumva biri kugorana. Navuze nituganira hano twirinde kumva indi propaganda yo ku ruhande, dukoreshe reality y'ibihari tubona kandi tuvuga ibintu mu mazina yabyo, kubera ko ntabwo ushaka ngo Kabila yarajoyininze kandi twaje gusanga ko naho hantu hari M23 itazi nuko abayeho. Siko badusobanuriye hano. Niba rero ari uko bimeze, sinzi ko wavuga ko umuntu yajoyininze, sinzi ko wabivuga. Ubundi uravuga ngo Kabila ari Goma, bakubajije aho abo wavuga ngo abahanga uzute bundi ko ari Goma, ubizi gute? Ndakubujije, ntabwo ushaka kugisubiza. Ariko tureke kugenda mu bintu bya propaganda hano, tuganire nk'abantu bashaka kureba ese niki cyakemura iki kibazo, kandi tukirinda santima zindi. Ariko kuko bizi gute kandi akorana inama n'abaturage bose, Rubayita nta kibazo. ahubwo aravuga mukamwumva. So okay, kandekera aho ngaho ndumva. Wenda ndavuga Rubayita aravuga mukamwumva, we komeza. Rubayita aravuga mukamwumva. Ko ari